twongeye kubaha ikaze inshuti bakunzi ba Health Soul and Body. Uyu munsi tugiye kuganirira hamwe ibijyanye n'ibyo kurya turya ndetse n'umwuka duhumeka. Kurya ni igikorwa cy'ingenzi mu buzima ndetse ntawatinya ko icya mbere tuvunikira dukora ari ukugira ngo tubone ibyo kurya. Bibiliya yabivuze neza, iravuga iti ntakigirira umuntu akamaro kiruta kurya no kunywa no kunezeresha ubugingo bwe ibyiza bituruka mu miruho ye. Kumenya ibyo urya ukabirya ku gihe kandi neza bitera ubuzima bwiza. Mbese ni ibihe biribwa birusha ibindi kuba byiza ku mubiri w'umuntu? Burya uwakoze imodoka cyangwa indege yarusha abandi kumenya amavuta ikoresha aruta ayandi ubwiza. Reka tubaze uwaremye umuntu atubwire ibiryo biruta ibindi ubwiza ku muntu. Itangira igice cya mbere umurongo wa 29 haragira hati: kandi Imana irababwira iti, dore mbahaye ibimera byose byera imbuto ziri mu isi yose, n'igiti cyose gifite imbuto zirimo utubuto twacyo bizaba ibyo kurya byanyu. Uyu murongo uduhamiriza neza yuko ibyo kurya byiza kurusha ibindi ku muntu ari ibyera mu butaka. Reka turebere hamwe amategeko ane agenga imirire. Itegeko rya mbere ni itegeko ry'ingano z'ibyo urya cyangwa se loi de quantité. Ingano y'ibyo kurya byinjizwa mu mubiri igomba kuba ihagije kugira ngo ikenure amakene y'umubiri mu mbaraga n'ibikenewe ku gikuriro. Ibyo kurya byiza bifasha umuntu n'ibimufasha kugira igikuriro, kororoka, gukoresha ubwonko no kugumana ibiro bidahindagurika mu myaka y'ubukure. Nuko rero ujye ugenzura niba ibyo kurya ugiye kurya bihagije, biguhagije. Ntukarye uturyo dukeya ngo wumve ko ntacyo bitwaye, ahubwo ibiryo bihagije birakenewe. Itegeko rya kabiri ni ubwiza bw'ibyo kurya cyangwa se loi de qualité. Ibyo kurya bigomba kuba byuzuye kandi bihinduranije kandi bizanira umubiri ibi bikurikira: ibinyamasukari, hydrate de carbone, inyubakamubiri, proteine, intungamubiri, vitamine, imyunyungugu, ser minero, amazi na fibre cyangwa se ururenda. Iyo ibyo kurya ufite byujuje bino bintu byose, uburiye ibyo kurya byiza. Genzura urebe nimba hatari ikibura, ubikosore. Itegeko rya gatatu ni loi de l'équilibre cyangwa se itegeko ry'iringaniza. Ahangaha bari barimo baravuga ibijyanye na kalori cyangwa se ibitera imbaraga. Baravuze ngo ibitera imbaraga bigomba kuba biringaniye neza kuri uru rugero. Kalori ni ibivumbikisho. Kalori ziva mu binyesukari zigomba kuba ziri hagati ya 55 kugera kuri 75%. Ubwo ni ijanisha rya kalori zose zikenewe. Kalori ziva mu binyamavuta zigomba kuba zitarengeje 30%. Kalori ziva mu nyubakamubiri proteine zigomba kuba ziri hagati y'10 na 15%. Ni ukuvuga ngo mu byo kurya turya ibitanga ibivumbikisho, ibyemewe kuba byinshi ni ibinyamasukari cyangwa se ibinyamafufu, hanyuma bigakurikirwa n'ibinyamavuta, bigaheruka n'inyubakamubiri cyangwa se proteine. Itegeko rya nyuma ni ryiswe loi de l'ajustement. Ibyo kurya turya n'ingano yabyo igomba kujyanirana n'ibiro, imyaka, imiterere y'ubwenge n'imirimo umuntu akora. Kugira ngo umuntu abashe kugira ubuzima bwiza, ni uko ibyo agiye kurya agomba kwita ku biro byiwe. Ufite ibiro byinshi aba agomba kurya n'ibiryo byinshi. Imyaka, imiterere y'ubwenge, nimba uri umunyeshuri ugomba kurya ibijyanye n'ubwonko cyane, imirimo umuntu akora
nayo igomba kwitabwaho, nimba uri umukarani ugomba kurya ibitera imbaraga byinshi n'ibindi n'ibindi. Ayo ni amategeko ane agenga imirire, wayubahiriza ukaburiye neza. Ntabwo twava ku ngingo yo kurya tutavuze ibintu bibi ahantu hatatu bibujijwe kurya. Ni bibi kurya ugahita uryama. Ntabwo ari byiza gutarama hanyuma mwakumva ibitotsi bitangiye kuza mukavuga muti reka turye turyame. Ahubwo mujye murya, nimumara kurya mutarame, nyuma yo gutarama mubone kuryama. Impamvu se ni iyihe? Kubera yuko igogora rifashwa n'ubwonko cyangwa se digestion. Iyo usinziriye ubwonko buba buri kuruhuka, bityo igifu kikabura umufasha w'ingenzi muri digestion, bigatuma igogora ritaba nk'uko bikwiriye. Bityo niyo ntandaro yo kubyuka wumva ugihaze kandi waryamye wari ugiye kuryama ukabyuka wumva ugihaze kubera yuko igogora ritaraye ribaye neza kuko wari ugahita wiryamira. Icyiza ni ugutegereza hagati y'amasaha 2 n'3 umaze kurya ukabona kuryama. Ahandi hantu ha kabiri ari bibi kurya ni ukurya unywa amazi. Kurya unywa amazi bifungura imisemburo ishinzwe kugogora ibyo kurya, bigatuma umurimo wayo uburizwamo. Ni nk'uko waba ukenera ji iri concentre kugira ngo ukore ikintu runaka hanyuma bakakuzanira ji irimo amazi. Ntago byakunda waba urimo urabivangira. Kurya unywa amazi ni bibi. Ibyiza jya unywa iminota 30 mbere yo kurya, bizakurinda ya nyota ugira umaze kurya cyangwa uri kurya. Ikindi ni bibi kurya urakaye. Iyo urakaye, igice cy'imitekerereze cyitwa sympathetic nervous system kirakora, bigatera guhagarara kwigogora. Ikiyongereyeho ni uko umuvuduko w'amaraso, urugero rw'isukari na cholesterol byiyongera, bigakomerera umubiri kugogora ibyo kurya no kwinjiza intungamubiri. Kurya urakaye nabyo ni bibi. Rero ibyo kurya turuhira ni ngombwa yuko tubyitaho kugira ngo tutazajya turuha twarangiza tukanaruhira ubusa. Ibyo kurya twahashye bitugoye ntibitugwe neza kubera yuko twabiriye nabi. Reka dusoreze ku bijyanye n'umwuka duhumeka. Umwuka duhumeka, abahanga bavuga yuko ushobora kumara ibyumweru byinshi utariye, ukamara iminsi myinshi utanyweye amazi, ariko ntiwamara iminota irenze 2 ni hagati y'2 n'3 udahumetse ngo ukomeze kubaho. Urumva ko guhumeka ni ikintu gikomeye, uwashaka kwica umuntu yamubuza guhumeka. Oxygene iboneka mu mwuka ni ntasimburwa mu gutuma ibyo kurya bitwikwa mu turemangingo twacu, bigatanga imbaraga zikenewe ku buzima. Biriya biryo tumaze kuvuga, iyo bimaze kugogorwa bigeze kuri nivo y'amaserire, hakenerwa oxygene kugira ngo imbaraga ziboneke. Urumva ko oxygene itabonetse nta mbaraga zaboneka. Ni ngombwa guhumeka cyane kandi umwuka mwiza. Mukoresha uko mushoboye, aho mukorera naho muryama habe hagera umwuka mwiza. Ni byiza gutangira umunsi muhumeka umwuka mwinshi mwiza. Ko byaba byiza umuntu wese abigerageje, byazamugirira akamaro, mu gitondo akajya ahumeka umwuka mwinshi mwiza. Ubwonko bwanyu n'umubiri wose bizakora neza nimuhumeka umwuka mwiza. Ubwonko n'umubiri wose bizakora neza niduhumeka umwuka mwiza. Rero reka tubarangire aho mwakura ibi tumaze kubabwira. Mu gitabo cyitwa Croquer la vie, page yacu ya 14 kugeza ku ya 15, muzahasanga ibijyanye n'umwuka duhumeka ndetse n'ibyo kurya turya. Hanyuma amategeko agenga imirire twababwiye aboneka kuri page ya 35 n'ubundi y'icyo gitabo. Rero amahoro y'Imana abane namwe, nakagaruka kuri Healthy Soul and Body. Bye.